Yes, mbanje kubashimira abakunzi ba Pilot Rwanda ahomerereye mu nce zitandukanye z'isi yose nkomeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko mumaze kwimeya ni Pilot Rwanda kandi bageze amakuru menshi aba agiye atandukanye amakuru tubagezaho n'abayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi yose abagenda caracara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo tutabatindiye tugiye kugezaho amakuru akomeye cyane amakuru avugwa ku mubano wa Judite ndetse na Safi Madiba umuhanzi w'umunyarwanda ukomeye cyane ahubwo uri kubarizwa mu gihugu cya Canada ngira ngo murabizi ko mu gihe gishize uwitwa Safi Madiba ndetse na Judite n'imyaka itatu ngira ngo ishize abakoze ubukwe nk'umugore n'umugabo na mwana barabyarana nk'uko tubizi gusa igihari nuko bamaze gutandukana nyuma yuko bagera muri Canada n'amakuru ariko tugereho tugiye kubagezaho gatanu kuri gatanu ese ibi byifashe gute dore ko Safi yagize icyo abivugaho bwa mbere mu gihe hagiye hashishikara amakuru menshi agiye atandukanye ku mbuga nkoranyambaga abantu bavuga ngo nibyo abandi ngo nibihuha byatangiye kera hashize iminsi kuva bagera Canada hashize iminsi rwose ari ibintu bigenda bivugwa ariko Safi ubwe yamaze gutangaza ko hashize igihe bakagereka tubagezeho iyi nkuru yose uko yakabaye mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo Safi Madiba n'umufasha we niyo Nizera Judite berekeje muri Canada amakuru mashya avugwa muri uyu muryango wabombi arahamya ko bamaze gutandukana aya makuru yaramaze iminsi ahwihwiswa yahamijwe na Safi Madiba mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru aho yemeje ko bidasubirwaho atakibana hano wari umugore we niyo Nizera Judite ati maze amezi atanu nibana nge twaratandukanye hari ibintu byinshi tutumvikanyeho biba ngombwa ko dutandukana afite uko abayeho nange ubu haruko mbayeho abajijwe niba ugutandukana kwabo kwaba kwaramaze kwemezwa n'amategeko cyane ko abafitanye isezerano Safi Madiba yagize ati nge sinkoreshwa n'amategeko nkoreshwa n'umutima wanjye twaratandukanye nabwo tukiri kumwe ayo ni amagambo ya Safi Madiba aya makuru yari yaratangiye kuvugwa muri Gicurasi uyu mwaka aho byanavugwaga ko polisi yo muri Canada yaba yaramaze kwinjira mu kibazo cy'ababombi Safi Madiba abajijwe ikigiye gukurikiraho yagize ati nabwo nshaka kuvuga byinshi kuri izo nkuru zo gutandukana icyo nabwira abakunzi b'umuziki wa Safi Madiba niyibikora barakomeza babone indirimbo zanjye kandi nyinshi ababombi batandukanye mu gihe hari hashize imyaka itatu bakoze ubukwe bemeranya kubana nk'umugore n'umugabo nyuma yo kwemeranya kubana nk'umugore n'umugabo haciyeho imyaka ibiri Safi Madiba aba mu Rwanda mu gihe umugore we yabaga muri Canada mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo bafashe icyemezo cyo kujya muri Canada kubana muri icyo gihugu kuva Safi Madiba yagera muri Canada yasohoye indirimbo imwe rukumbi indirimbo imwe rutoki yise I love you ubu ikaba iri muzikunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda dore ko imaze kugeza abarenga miliyoni imwe Safi Madiba amaze iminsi rwose ari gucelebratinga ko iyi ndirimbo ye imaze kugeza miliyoni z'abayirebye ku rubuga rwa YouTube ngira ngo murumva ko ibintu biba bitameze neza hagati y'aba bombi aba Safi Madiba ndetse na Judite nyuma yuko rwose bavuye mu Rwanda bakajya mu gihugu cya Tanzania abantu benshi bavuga ko baba baragiye muri Canada ariko amakuru akaza kuvuga ko bashaka kuba bari mu gihugu cya Tanzania ndetse bigatungurana kubona barageze muri Canada abantu benshi batabikekaga iyi nkuru rero abantu benshi batanze ibitekerezo nk'uyu yagize ati ni gake cyane aba bastari bacu bamarana igihe n'uwo bashakanye gatanya zireze mu bihugu byinshi ndetse no mu Rwanda zibarirwa muri miliyoni nyinshi ku isi hose raporo ya National Institute of Statistics of Rwanda yerekana ko muri 2019 mu Rwanda habaye gatanya ibihumbi 8,941 binyuze mu nkiko ibaze abatana bidaciye mu nkiko uko bangana biteye ubwoba abasezeranye muri uwo mwaka barengaga ibihumbi 43 Imana ishaka ko abashakanye baba umubiri umwe nk'uko tubisoma mu ntangiriro kabiri igice cya kabiri umurongo wa 24 bisobanura ko bagomba gukundana kwihanganirana kudacana inyuma ndetse n'ibindi
tujye twibuka ko abantu bose bakora iby'Imana itubuza batazaba muri paradizo, bisobanura ko iyo bapfuye biba birangiye batazongera kubaho. Ubu ni ubutumwa bwahawe aba bombi uko ari babiri, Safi Madiba ndetse na madamu we Niyo Nizera Judite, na kuwahoza ari madamu we, dore ko Safi amaze gutangaza ko batandukanye. Ibi bintu Niyo Nizera Judite nacyo arabitangazaho kuva byaba mu gihe hagiye havugwa ibintu byinshi bitandukanye, ndetse ko Safi yaba agiye kwiyunga na Parfine bakundanye mbere yuko ajya gushakana na Safi Madiba. Ibintu rero bikaba bigeze wa Ndabaga. Ese Safi Madiba yaba azashakana na Parfine nk'uko harama chat yagiye hanze agaragaza ko rwose babanaga, ndetse ko ubwo yabanaga na Judite muri Canada yagendaga aganira mu ibanga na Parfine ko bari gupanga kuzabara? Ese yaba ariyo mpamvu baba baratandukanye? Na uramenya, tuzabimenya byose uko iminsi zagendiza amakuru tugeraho, tuzahita tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ni Pilot Rwanda rero, kugira ngo ugikomeze wahe natwe, icyo usabwa ni ukara subscribe, like na share, ubundi amakuru yose akajya kugeraho gatanu kuri gatanu, tanu kwa tanu nk'uko bajya babivuga mu Giswahili cy'abanya Tanzania. Rero nta kindi ikisabwa nuko muzajya mukana subscribe, ubundi ukakomeza kubana natwe, like na share, ibintu bigakomeza ku buryo. Ni wa musore wanyu Pilot Rwanda, stay tuned, peace up, makuru yacu yo nakagaruka.